niba waragiye wumva amakinamico agiye atandukanye, uribuka izina mbirikanyi, rusinsibiranya ndetse n'andi mazina uyu mugabo yagiye amenyekanaho mu makinamico yagiye akina atandukanye. Ni inkuru y'akababaro yaraye ivuzwe ahagana saa kumi n'imwe zo kuri uyu wa 30 z'ukwezi kwa gatandatu 2021. Inkuru n'ubundi ibyutse ibabaza abantu bagiye batandukanye muri iki gitondo cyo kuwa mbere z'ukwezi kwa karindwi 2021. Ni inkuru rero yashenguye imitima y'abanyarwanda bose bazi Mukeshabatware Dismas. Inkuru rwose ibabaje cyane, gusa kuri ubu ngubu ngira ngo wenda ni ibintu wamenye, ariko ndabizi ko hari benshi barimo barumviye inkuru ntabwo bari bazi ko Mukeshabatware Dismas wagize uruhare cyane mu kuzamura Urupfu cyane, murabizi cyane, mu gukina amakinamico nyarwanda ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye mu itangazamakuru. Ibintu byinshi yakoze cyane byagiye bizamura muri iyo ka yabagarimo cyangwa se muri iyo sector uyu Mukeshabatware Dismas yabaga arimo. Hanyuma inkuru nkuzaniye ni ikintu ngiye kukubwira gishobora kuba cyamwishe. Wumvise ngo urupfu rw'amarabira byarangiye gutya, Mukeshabatware Dismas yitabye Imana, ariko se iki kintu kishye inyuma yo kuba Mukeshabatware Dismas yaba yitabye Imana byamarabira, kuko yapfiriye mu bitaro bya King Faisal. Hari benshi bagiye bavuga bakavuga bati se byashoboka ko n'ubundi ari ya corona we, abantu bakavuga bati rwose reka twirinde coronavirus kuko genda yandura. Abantu bakavuga bati Mukeshabatware Dismas nawe dore corona rwose, corona iramutwaye. Hanyuma amakuru ahari nuko ngo uyu mugabo ejo yijyanye kwa muganga mu bitaro bya King wa Faisal. Hanyuma yijyana ku bitaro ngo abwira mu rugo ko ababara mu muhogo. Bakavuga bati se none ko twabonye mu binyamakuru ngo yababaraga mu muhogo, abenshi bakavuga bati coronavirus burya ngo n'ubundi babara mu muhogo. Abantu bakavuga bati ibintu noneho ni ibiki mwoka gira Imana? Bakavuga bati rwose ibintu birakomeye cyane. Uyu munsi rero ngo nibwo bagombaga kuba bamunyuza mu cyuma, hanyuma ngo igihe nyine ibyo ngibyo bikiba saa sita z'amanywa tayari ahita yitaba Imana. Ibintu bikomeye cyane, abantu bose bamukunze, ndakeka ko nta muntu utaramukunze cyane bitewe n'ukuntu wenda yumvikanaga mu makinamico kwamamaza. Murabyibuka cyane ati imvaho ibagereho, murabyibuka cyane rwose Mukeshabatware Dismas yari ikimenya bose. Hanyuma izina rya Mukeshabatware Dismas riri mu yamenyekanye cyane kubera ubuhanga bwihariye mu gukina amakinamico ndetse no kwamamaza mu Rwanda. Yamenyekanye nka mbirikanyi, rusinsibiranya n'andi mu makinamico atandukanye yagiye akina ndetse agakundwa bihambaye. Aya ngaya namwe mu mateka muri makeya ya Mukeshabatware Dismas. Ndakeka ko hari benshi batari bamuzi, gusa yagiye aca ahantu hagiye hatandukanye. Ni umugabo wavutse mu mwaka w'1950 mu karere ka Nyaruguru ku ngoma y'umwami Rudahigwa. Yashoje amashuri abanza mu mwaka w'1965 atsinze ikizamini ahabwa amahirwe yo kujya kwiga muri Setandere. Akirangiza icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye, Mukeshabatware yabaye umwarimu mu karere k'Iwabo. Icyakora ntiyahamara igihe kuko mu mwaka
igihumbi kimwe na magana cyenda mirongo irindwi yahise yinjira mu gisirikare. Yajyanwe mu gisirikare ku ngufu ajya muri Ecole des Sous-Officiers kwiga. Aravuga ati ntabwo yigeze atinda kuko yamaze amezi atatu akora ikizamini cyo kwandika ibinyamakuru, aba aragitsinze ahita yerekeza mu Bubiligi. Mukeshabatware avuga ko mu Bubiligi yamaze umwaka umwe n'amezi atandatu igihe yavuyeyo yatangije icapiro rya gisirikare. Mu icapiro rya gisirikare yakoraga yarahawe ipeti rya kaporali. Mukeshabatware avuga ko mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda mirongo irindwi na gatatu ari umwe mu bacapye amafoto y'uwari perezida Habyarimana ubwo yari amaze guhirika ubutegetsi bwa Gregoire Kayibanda. Isirikare Mukeshabatware yagikoreye imyaka umunani aza kukivamo agaye umushahara muto yahabwaga icyo gihe. Yahawe akazi kenshi rwabo ariko kuko yari akeneye akaruhuko agenda kanga. Icyakora abo biganye mu Bubiligi bakoraga mu icapiro rya Orinfo mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na mirongo irindwi n'icyenda basabye ubuyobozi ko bwamutumaho akaza kubafasha. Yatangiye mu icapiro rya Orinfo mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na mirongo inani. Uyu mugabo avuga ko yafashije mu iterambere ryayo ku buryo ryari rimaze gukora. Mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na mirongo inani na kabiri Mukeshabatware yinjiye mu itsinda ryakinaga amakinamico ya Orinfo ryaje guhabwa izina ry'indamutsa. Ngayo nguko nayo mateka ya Mukeshabatware Dismas kuri ubu ngubu utakibarizwa ku isi y'abazima. Kuri ubu ngubu witabye Imana, yaramenyekanye mu makinamico mu kwamamaza mu buryo budasanzwe, aho rero abantu bavuze bati rwose ni ibintu bikomeye cyane, Imana imuhe iruhuko ridashira. Hari indi nkuru iri kugenda ivuga mu karere ka Ruhango aho umwana yatemye umugabo akeka ko yasambanyaga nyina mu gihe papa we yari amaze igihe gitoya apfuye. Amakuru avuga ko ku wa mbere ku itariki mabiri n'umukame n'ibihumbi na makumyabiri na rimwe aribwo uyu mwana yatemye uyu mugabo nyuma yo gusanga aryamanye na nyina. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukangenzi Alphonsine nawe yemereye ikinyamakuru kimwe cyari mu Rwanda ko uyu mwana yatemye uwo mugabo nyuma yo gukeka ko yasambanyaga nyina. Ati ntabwo yamwishe, byabaye ku wa mbere w'iki cyumweru gishize. Yatemye mu mutwe no ku kiganza umugabo n'umuturanyi w'uwo muryango. Bivuga ko umwana yarakaye nyuma yo gukomeza kubona uyu muturanyi yinjira mu rugo rwabo. Arabyumva nk'umwana w'umusore imyaka cumi n'irindwi yahise atekereza ko aba yaje gusambanya nyina ahita amutema. Amakuru yemeza ko se w'uyu mwana yapfuye mu mwaka w'ibihumbi na makumyabiri na rimwe muri uyu mwaka muri Mata. Uyu mwana yashyikirijwe sitasiyo ya RIB ya Ruhango, umugabo ajyanwa kwa muganga ngo ariko ubu ngubu akaba ari kuvurirwa iwe. Ngayo nguko nayo ngayo makuru n'ubundi ari kuvugwa mu karere ka Ruhango ari kugenda abyutse avugwa, abantu bakavuga bati aha reka dutegereze hari turebe ibintu ni ibiki rwose. Ibaze kuba umwana yagira gutya agafata umukuru akaba yatema undi ndetse umugabo. Reka mwifurize kugira ubuzima bwiza buzima butekanye ubuzima buzira umuze. Ndabakunda cyane, Uwiteka akomeze barinde kandi abahamagara mazima. Niba utanakanze subscribe ukande subscribe, like, share, comment kugira ngo nitujye dushyira inkuru y'ugendo zibona umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane, ciao.